Hello guys, nongeye kubaha ikaze nizere ko mumeze neza. Uyu munsi rero muri iyi video turaza kurebera hamwe kimwe mu kibazo cyiganje muri iyi minsi kuri Facebook. Mu minsi yashize mwagiye mubona ko ari abantu bagiye babataginga mu bintu by'ibi video cyangwa se ibifoto by'urukozasoni. Ugasanga nyine byaje kuri timeline yawe, ugasanga rero ibi video cyangwa se ibifoto usanga nyine nk'abantu ugira baba friend cyangwa se abantu bagera kuri account yawe, kuri profile ya Facebook, ugasanga nyine hari ukuntu biba bitagaragara neza, ugasanga nyine rimwe na rimwe nyine bari bakunyujijemo ijisho. Abantu rero bakomeza kwibaza tese ni gute twahagarika ibi bintu, ni gute twabigenza wenda ntibizongere kugaragara kuri Facebook zacu. Abandi bakibaza tese koko byashoboka ko twabihagarika kuri Facebook zacu. Ubu rero muri iyi video nibyo tugiye kuba twareba uburyo twabigenza, turebe se ni gute twabigenza, ni iki twakora, ese kuko twabihagarika bigakunda. Bana nanjye muri video rero ubashe kuba wabimenya. Uzaza kuri Facebook, nuza kuri Facebook yawe, ukigeraho uzaza hano mu nguni, murabona ko hari ahantu hari agafoto kanjye, cyangwa se ku zindi Facebook ubona ko hari uturongo dutatu tuba twegeranye. Ukoreho, numara gukoraho uzaza hano ahantu handitse settings, uzahakora. Numara kuhakora, hano hari utuntu dutandukanye. Uzamanuka hano hepfo, hari ahantu handitse nyine muri option ya audience and visibility. Uzaza ujya ahantu handitse profile and tagging. Numara kugera muri profile and tagging rero urabona ko harimo ibintu bitandukanye. Hano ushobora guhitamo who can post on your profile, ukagenda ukaba wakoraho ukemeza kuri friend cyangwa se only me. Hano naho hari ahandi handitse ngo who can see what others post on your profile. Ninde ushaka kureba ibintu abandi bantu bapostinga kuri profile yawe, ushobora kujyamo naho wagenda ukemeza niba ari inshuti zawe, niba ari wowe wenyine, kuko hari ukuntu nyine umuntu apostinga ibintu kuri profile yawe kandi ugasanga byagiyeho, wenda ukaza kubikora ariko byari byagaragaye. Ushobora kujyamo wenda ukemeza kuri only me, biterwa nyine n'icyo ushaka. Utu tuntu twose uzagenda wemeza icyo ushaka bitewe nuko ushaka kugenga account yawe. Noneho rero tujye ku gice cya tagging. Urabona ko ngo who can see post you are tagged in your profile. Ngo hano ugiye kwemeza ninde ushobora kureba post wabayemo tagged kuri profile yawe. Hanaho ushaka gukanda hano nyine ukemeza umuntu ushobora kureba nyine post wabayemo tagged kuri Facebook, ukabasha kuba wabihindura n'ibindi bitandukanye. Aha noneho hanyuma tugiye kuba twareba ngo ese dushobora kuba twahagarika umuntu ko yadutaginga mu ma video cyangwa se mu bindi bintu kuri Facebook. Aka kanya nta buryo buhari wahagarika umuntu kuba yagutaginga kuri Facebook. Ubwo buryo aka kanya ntibuhari. Ni ukuvuga ngo umuntu yagutaginga nta buryo wabihagarika, ariko icyo wakora ni ukuba wabanza ukemeza uburyo, ubanza ukareba ibintu agutaginzemo, ukabanza ukabikorera review, ukabanza ukabitegereza niba koko nta kintu byakangiza kuri account yawe. Niyo mpamvu rero uzaza hano hasi ahantu handitse reviewing. Urabona tuno tuntu hari utuntu duhari handitse ko review tags people add to your post before the tags appear on Facebook. Ni ukuvuga ngo uzakora review y'ama tags bakoze kuri account yawe mbere yuko agaragara kuri Facebook. Aka kantu rero ugomba kuzakemeza kugira ngo umuntu nagutaginga mbere yuko bigaragara kuri Facebook, ujye ubanza ubikorere review, ubanza ubirebe mbere yo kubikoberera approve ku buryo bibasha kugaragara. Hari n'akandi hano hasi rero ngo review what other people
hano ngo review post you are target in before the post appears on your profile. Ni ukuvuga ngo mbere y'uko nanone post igaragara kuri profile yawe ya Facebook, nanone ugomba kwemeza aka kantu ukagafungura. Ubwo ni ukuvuga ngo ayo maposte yose bagutaginzemo bitewe n'aho zishaka kugaragara, niba ari kuri profile yawe, niba ari kuri Facebook muri news feed n'ahandi hatandukanye muri news n'ahandi hose, ni ukuvuga ngo uzabasha kuba wakora review ubanze urebe ibyo ari byo kugira ngo bitaza kuba wamugana ari n'ibintu by'urukozasoni. Ubwo rero ni ukuvuga ko nyine aka kanya ubu ntago nyine Facebook nta buryo ifite wahagarika umuntu kuba wamuhagarika kuba yagutaginga mu maposte agiye gukora, ariko utu tuntu turi hano wenda dushobora nyine kuba twagufasha ukabasha kuba waza ukemeza hano ibintu bitandukanye muri profile and tagging, ukabasha kuba wagenga cyangwa wakontorora ibintu bitandukanye abantu bakwadinga cyangwa se ibintu abantu bapostinga kuri account yawe. Ndakeka rero hari umuntu wari wambajije icyo kibazo, niba hari uburyo yabigenza, ndakeka ko ashobora kuba asobanukiwe. Wenda ikindi dushobora kureba, niba hari umuntu wenda wagutaginze muri video wenda iri kuri profile yawe, icyo wakora niki, uzajya kw'iyo video bagutaginzemo, uze hano urabona kw'iyo post, uraza ujya hano hari utudomo dutatu uhemeze. Numara kuhemeza uzahita ujya ahantu handitse ngo remove tags. Ngo remove tags, you won't be tagged in this post anymore. This post won't appear on your profile, but it may appear in other places such as feed or search. You may not be able to report it. Ngo rero nubwo nyine wakuyeho ino tag, bari kutubwira yuko ino post ishobora kuguma kugaragara muri feeds na search. Ubwo rero uraza ugakora kuri confirm, ubundi ukaba wakemeza. Hano urabona ko bahita banakujyana muri settings, hahandi n'ubundi twahoze tureba, hahandi nyine wemeje ngo review post you are tagged in, aka kantu nyine kakaba gafunguye, ukaba wakora review yayo mapost. Akoze rero kunkurikira, nizere ko niba ugeze hano bwa mbere urakora subscribe, ugakora kuri notification kugira ngo ujye ubona video ngutegurira. Ikindi kandi wibuke gukora share, ubisangiza abantu, utere na comment, ukore na like, kugira ngo tujye tubana muri video ngenda ngushyiriraho. Tubonane rero muri video ikurikira.